Ikibazo cyo kwiyandarika, ubwomanzi, uburara, ubusinzi, ubusambanyi tuzahera no ku mbuga nkoranyambaga. TikTok live, kandi bagira ngo ntituba tubibona, turabikurikira, turabibona, n'ababikora turababona. Tuzabashaka bantu bafite inzu zitwa ngo bakodesha ngo barakoramo house parties hano mu mujyi wa Kigali. Umuzamu zaba bahaye bakinjira, nyiri inzu zaba bakodesheje, n'abandi bose bazabigenderamo. Abacuruza utubari, night clubs, n'ahandi hose banywera, imyitwarire mibi y'abantu baraho bazayibazwa nabo, kuko ntabwo tuzagira abantu baraho b'ibyomanzi batwawe n'ikintu cyiswe ngo gutwika, barangiza ngo nuko ari abajene ngo bigezweho. Oya, ibi ndabibabwira tuhagaze aha ngaha, ndabivuga ndi umuvugizi wa polisi, abivuze ari umuvugizi wa RIB, ni nako ubuyobozi bubyumva. Ntabwo tubivuga ari ibyacu. Uwo mwanda ntabwo tuwushaka, iryo co ntabwo turishaka, iyo myike ntabwo ikeneye mu Rwanda. Abavuga ngo mu Rwanda ntiharyoshye bazajyaho bajya kubyina bambaye ubusa babyinireyo, bazajyayo rwose. Ariko hano ntabwo tuzongera kubyemera. Nk'umugenzi wanjye bagiye cyo ku mbuga nkoranyambaga, kuko bose bungu niho bari, batagira ngo ntitubabona. Uyu munsi ntitubavuga mu mazina, ariko turabafite, turazi naho batuye, tuzi igihe baryamira, tuzi igihe babyukira, tuzi igihe babigiraho. Ndakeka ko ubutumwa burubagereho rwose, babe babizi, batazavuga ngo ntibatubwiye ko ibi. Hari ukuntu basigaye bavuga ngo ariko kuki mutabitubwiye, ngo ntabwo twari tubizi. Babimenye guhera uno munsi, bitwikira ijoro kugira ngo bahure n'abantu bo muri Canada, muri Amerika no mu bindi bihugu nabo bataryama. Hariya aho baba bageze amasaha y'umugoroba hakiri kare, hano bakararaho bugacya, bakavuga ibintu, bagatukana, bakavuga, basohoka hanze bakitwa social media influencers. Aya, iyo influence ntayo dushaka. Influence yo kwambara ubusa, influence yo gusambana, influence y'ubusinzi, influence yaho basohokeye byagenze gute. Oya, turashaka influence ibwira umuntu uko yakwiteza imbere, uko yakoresha ikoranabuhanga agatera imbere, agashaka amafaranga, akiga neza, ishuri ryiza. Niyo influence dushaka. Umuntu yahagurukaga akayishaka etanol, agashyushya amazi, akavanga, agashaka ukafureva mu kabido, agashyira hariya, mu gitondo ku mugoroba agashyira ku isoko. Abazi izi nzoga za whisky nyayo, aho wambwiye ngo hari ishobora no gutarwa imyaka 10, itarwa igihe kirekire cyane. Ariko twe ngira ngo ahangaha bo nta nubwo yatwaraga n'iminsi irenze 2, igasohoka ikajya ku isoko bakayinywa. Rero ibyo byose byagiraga ingaruka mu buryo bw'umutekano muri za quartier dutuyemo, mu midugudu, mu masibo, hirya no hino byanagaragara. Kucyo Dr. Thierry yakomojeho cyo buryo bikorwa mu buryo buciriritse, byakozwe ku buryo bitarenze 2,000. Zimwe muzahagaritswe yitwa Kiwingu, mu bice byo mu Bugesera yagurishwaga 1,500. Iyo isomye aho ikorerwa ni mu gihugu cy'abaturanyi hafi na Kenya. Ukibaza uko yakozwe, igapfunyikwa, igashyirwa mu ikamyo, ikagera mu Rwanda, ikadeduwanwa, igasora, ikagera ku isoko ihagaze 5. Ukize mu nyurabwenge uhita wumva ko uburyo yakozwe ku giciro hafi cya 0. Uburyo yakozwe process nibigize ni 0, ni hafi na 0 kugira ngo umuntu abashe kunguka. Nk'uruganda rwa Kelly ndarwifashisha kuko ari mu bagaragajwe hano, kandi yagize uruhare rwinshi cyane muri ibi bintu bitujuje ubuziranenge
uwo carry and test ni bamwe bakora ibyo bita flavors, aho wasangaga agaragaje ko agiye gukorera muri Niboy, akaba ariho asurwa, inzu ikemezwa ko yujuje standard, wajya gusanga ugasanga arakorera Kagarama. Ni nako byari bimeze. Ibyo ntabwo biba byemewe. Icyo biba bivuze nuko ntabwo ushobora gukorera ahantu hari hose, kuko iyo ushatse gukora ahantu hari hose no kuvuga ngo hari ikibazo cy'ubuziranenge kubw'igicuruzwa uri buzane ku isoko.